muraho neza nitwa Devot nkaba ndi umwarimu w'ikinyarwanda mu ishuri ryigenga ryitwa Muraho Rwanda maze imyaka icumi nkora akazi ko kwigisha ikinyarwanda akenshi nabitewe nuko uyu muri no minsi usanga n'abanyarwanda benshi bize ndetse no mu Rwanda usanga batavuga ikinyarwanda mu buryo nyabwo harimo amakosa menshi abenshi ntago bazi no kucyandika kugira ngo uyu munsi ubone umunyarwanda cyangwa se urubyiruko bandika ikinyarwanda mu buryo bunoze biragoye muri ubwo buryo rero njyewe n'inshuti yanjye twafashe icyemezo cyo gutangiza ishuri ryigenga ry'ikinyarwanda ariko ikindi cyadusunitse nanone hari abanyamahanga benshi baba mu Rwanda bakorera mu Rwanda cyangwa se bashakanye n'abanyarwanda nabo baba bashaka gukoresha ikinyarwanda kuko murabizi ko ikinyarwanda arirwo rurimi rwacu kavukira abanyarwanda twese duhuriraho ikindi kintu cya gatatu cyadusunitse gutangiza ishuri ry'ikinyarwanda murabizi amateka yacu nk'abanyarwanda hariho abanyarwanda benshi bavukiye mu bihugu byo hanze bitandukanye batazi ikinyarwanda ari abanyarwanda kuri papa na mama ariko ugasanga kuko nta mahirwe bagize yo kuvukira mu gihugu ntabwo bazi kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda hari n'ikindi kintu muri kino gihe usanga ababyeyi bashyira abana bo mu mashuri mpuzamahanga ugasanga cyane cyane ko abana ku ishuri bakoresha icyongereza igifaransa cyane cyane muri ino minsi ababyeyi benshi cyangwa se abantu benshi bahuze bagera mu rugo ugasanga n'ubundi bakoresha igifaransa n'icyongereza ugasanga nta mwana agize imyaka 12 11 atazi kuvuga ikinyarwanda iyo nayo ni imwe mu mpamvu yadusunitse gushinga cyangwa se gutangiza iryo shuri rero ishuri ryacu Muraho Rwanda rikorera I Kigali mu Rwanda tukaba kugeza uyu munsi dukorera ahantu habiri hitwa muri Tea House hari ishami ry'I Remera hari aho twita ku Gisiment hakaba n'irindi riri Inyarutarama hafi ya Green Hills aho hantu ko ari hombi niho twigishiriza kuko Tea House n'abafatanyabikorwa bacu rero tubahaye karibu umuntu wese ufite umuntu umwana cyangwa se umuntu mukuru ushaka kwiga ikinyarwanda hano hasi hariho adresse zacu kuri platform zitandukanye cyangwa nimero ya telefone rwose muzatwandikire tubafashe murakoze cyane.